Bakayacanga, bakayahindura, bakayahindura, barangiza bakanyereka, bakerekana n'abandi bantu. Havamo umugabo abatanze amafaranga, baba bamuhaye andi. Ni kandi kuko nari nabibonye ko ari hariya kare mu mutima, mbona biraryoshye cyane. Ndangije rero mpita nanjye ndavuga nti nanjye ngiye gukurikira kabisa, nanjye ariya mafaranga nyarye. Aba aracanze, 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 ati nushyiraho turagukubira, 200 ni 400, 500 ni 1000, gutyo. Nanjye mba ndihaze, mba nyakuyemo, mba nshyizeho, ni nahangaha. Nari umuswa pe mu ishuri, nari umuswa mbese. Nkoze ikizami cya leta, ubwo navuga ko tuba tugiye sixième kandi tugiye no gukora examen, no eba mba ndatsinzwe. Numvaga nzaba iki? Numvaga nzaba umujepe. Nuko nkasubirayo, ngeze aho mbwira Imana mbere y'Imana, nzi neza yuko iyo tugusenze uratwumva kandi uraduha n'isezerano ryawe. Ndagusabye, abakurikiye Yesu ndabakunda, ndifuza kuzabaririmbamo. Ndababwira nti buriya bass ariko nayijyamo, numva bass ari ryo jwi ryoroshye, ariko ntazi ibya bass, ntazi ibya soprano n'iki ngo bigenda bite. Numva bass ari ryo jwi, ariko buriya ntashobora koko, kandi nshyizemo bumva ndarizi, ariko umuntu yampagarara imbere iruhande aririmba ténor wa nkaba nagiye, umuntu yampagara iruhande aririmba alto nkayiririmba, kandi nkayiririmba neza nyine, nkahita murusha. Ndibuka ko nagezemo nta n'amezi 3 bahise bakora igitaramo, ninjye wari uyoboye bass. Urumva ko nari ngiyemo mfite rwose amashagaga. Muri make amashagaga nari mfite mu mupira, mu tuntu two gusesengura kugira ngo n'ubundi nahise njya mu kuririmba. Nkunda umugore wanjye nkunda umugore wanjye cyane, aha arabyumva. Nkunda ukuntu nyine.